Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatatu itariki 31 z'ukwezi kwa munani umwaka ni 2022 tukaba tuje mu studio za radio umwe turi kumwe n'umutumirwa ari we Jack Barack. Jack Barack mwaba mwutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe, musuhuze abanyarwanda bose ndetse munasuhuze nabumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere ndetse n'ahandi hose. Murakoze bwana François kuba mwongeye kuduha umwanya kugira ngo tuganire kandi ndasuhuza bose bari kutwumva kuri radio ubumwe, kandi namwe ndabashimira ku kazi mukora ko kugeza abaturage ho amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika. Murakoze kandi ndumva turi buze kugira ikiganiro cyiza. Murakoze cyane Jack Barack, rwose twongeye tugushimire abari iby'agaciro iyo mwitabiriye ubutumire kuri radio umwe. Tujye twongera tugushimire rwose, ngiye mba mbikoze mu izina rya radio umwe kandi n'abakunze ba radio umwe baba bavuga bati ujye udushimira bwana Jack Barack, tugezaho isesengura rwose ryimbitse rituma tugira byinshi twungukiramo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu munsi yo tukaba tuje muri studio dufite ingingo zigira nko kuri eshanu turi buze kuganiraho, kandi zose zigiye zifite aho zihuriye. Turi buze kureba ikijyanye n'umutekano mu karere, ari byo tuba twita geopolitique, se bihagaze gute. Mu minsi yashize twabonye aho abakongresman cyangwa se bamwe mu badepite n'abasenateri bakoze urugendo aho basuye Kinshasa bakanasura Kigali, ariko tukaba twongeye kubona noneho abadepite bava muri communauté européenne aho bamanutse Kinshasa bakavugira amagambo akomeye kandi mu by'ukuri bigaragara ko ibintu bikomeye kurusha uko Kigali bitekereza. Tukaba turi buze kubaza Jack Barack kwa bibona kubera ko tubizi ko abikurikirana kandi abifiteho amakuru arambuye. Turi buze kureba kubijyanye n'inkuru twumvishije muri iki gitondo, aho twumvishije ko Rushyashya yasohoye inyandiko ivuga ngo Rusesabagina yaba ari hafi kwiyahura ngo kugira ngo ashyireho icyasha igihugu cy'u Rwanda. Ibi bikaba babisohoye ku munsi kuno munsi w'ejo hashize, mu gihe ari naho umukobwa we Kandirine Kanimba yari afite ubutumire kandi bukomeye, aho yagomba gutanga ubuhamya muri paroma ya Communauté Européenne. Akaba ari ubutumwa bujyanye yagomba gutangayo ubutumwa kubijyanye n'uburyo leta ya Kigali ikoresha iriya software ya Pegasus kuneka abantu, cyane cyane ko nawe bayimushyiriyemo bashaka kumenya ibyo bagavugana n'abategetsi bakomeye b'Iburayi meme nabo muri Amerika. Akaba ari ikintu bavuga ko nacyo ari icyaha mpuzamahanga mu by'ukuri leta ya Kigali yakoze, kubera ko tubizi ikoranabuhanga nibyo ni byiza ariko bagifite na limite mu buryo rikoreshwa. Turi buze kureba kubijyanye n'ingendo Kagame yamaze iminsi akorera mu ntara y'Amajyepfo n'Uburengerazuba, aho yakirijwe ibibazo byinshi cyane nk'ibisanzwe nta na kimwe yashoboye gusubiza, aho rwose wumvaga asubiza nk'abaturage ati ibyo bibazo mubisubize hasi mu bayobozi, kandi bari bamaze kumubwira bati abo bose twabanyuzemo ndetse twanageze ni wawe mu rugwiro ukibaza ukuntu azasubiza ikibazo kwa meya cyangwa kwa gitifu cyananiye kikazamuka kikagira ku muvunyi kikagira meme no mu rugwiro. Ariko Kagame akabasubiza ati mubisubize hasi kwa nyumba kumi cyangwa kwa bagitifu na ba meya. Akaba ari ikigaragara ko mu by'ukuri ubutegetsi bwa Kagame nta bisubizo bagifitiye ibibazo by'abanyarwanda
cyane cyane ko ari nabo baba barabiteje. None Jack Bwana Barack nagira ngo rwose tudatinze twabonye inkuru y'uruzinduko rw'abadepite bari Kinshasa bavuye muri communauté européenne twavuga ko ari abadepite b'umuryango w'ibihugu by'Iburayi bakoreye uruzinduko Kinshasa kandi bahavugira amagambo akomeye tukaba twavuga tuti niki mwabitubwiraho ibi bintu ariya makuru ko twabimushije bari abadepite bahavugiye amagambo akomeye cyane kandi bigaragara ko ari n'amagambo mu by'ukuri avuga ati igihugu cya Congo abaturage bo mu burasirazuba bararenganye communauté internationale yararebereye kugeza nubwo banavuze bati biranababaje cyane tugomba gukanguka kubona igihugu gitera ibyo bibazo mwako karere k'uburasirazuba gifashwa na communauté internationale ikaba ari ikintu ubona ko bazamuye ingingo ikomeye cyane kandi bigaragara ko batangiye kubona ibintu ukundi kurusha uko hariho ibintu byo gutekinika se cyangwa gukingira ikibaba buriya butegetsi bwa Kigali mu mabi cyangwa mu mutekano muke batezaga muri Congo. None Bwana Baraka ni kimwe bitubwiraho ko tubizi ko aya ari amakuru cyangwa uruzinduko wakurikiranye kandi ushobora kuba ufiteho byinshi kuturusha wasangiza abakunzi ba radio umwe. Murakoze Bwana François ku mijambo. Hari igihe twebwe abantu dukunze kwibeshya tugakeka yuko ibintu bikomeza kuba uko tubyumva cyangwa uko tubishaka cyangwa se uko byari bimeze. Ubundi isi iri dynamique, ni ikintu gifite kigira mouvement. Ibintu birahinduka. Situation muri kara karere ntabwo yashoboraga kuguma gutya eternellement. Nta muntu ushobora kuyitaho cyangwa se kuba preoccupé kugira ngo ibibazo bimwe bibe résolu. Turumva ni crise imaze hafi imyaka 30. Ni crise yatangiye kuva FPR itera u Rwanda. Ikanakomeza imaze gufata imaze guhirika ubutegetsi bwari buriho mu buryo twese tuzi igakomeza igakora izindi za aventure mu bihugu frontalier mu Burundi, mu Buganda, surtout muri Congo. Rero hari niveau byagezeho, niveau bigezeho ubu ngubu ni niveau aho abantu batagishobora kubitolera na none, yaba ari Abanyaburayi, Abanyamerika, Abanyafurika nabo ubwabo ntabwo bagishobora kubitolera. Bo ibintu bifate igihe cyacyo, byafashe igihe kirekire kugira ngo nk'abari abanyapolitiki bo muri Europe bashobore kugera hariya muri Congo bazi gukora constat y'ukuhabera kugira ngo nabo bavuge ziriya mvugo bavuze bijyanye na situation uko imeze hariya. Donc igihe kirageze, urebye uburemere bw'ibibazo biri hariya muri kara karere, urebye igihe bifashe, urebye ukuntu ubu ngubu bisigaye bigaragara nta kintu kera abantu bari bazaga bakafata isonga ngo bari kubeshyira u Rwanda, bari kubeshyira ngo karagahugu ngo biriya ntabwo ari byo. Ariko ubu ngubu ibintu bimaze kugaragara yuko politiki y'u Rwanda muri kara karere ari politiki yo guteza ibibazo. Rero ikindi nanone ni uko géopolitique cyangwa se les influences au niveau ya za zone zimwe ku isi zabaye un peu na kuna vuga mu gifaransa chamboulé, donc cyangwa se ziri en mouvement ku buryo ubu ngubu ku isi dufite emergence ya za puissance économique zimwe na zimwe, tukagira n'izindi nazo za emergence za puissance militaire, tukagira izindi za nanone zifite ntuza pouvoir politique kandi zitajya zigaragara cyane. Donc
mukanya wenda turibuze kubigeraho ni nka biriya bihugu byo muri za Scandinave za Denmark zira za Finland ziriya zose zari ibihugu bitabiri muri OTAN bimwe bishaka kwinjira muri OTAN ariko byari bifite nabo ntuza impamvu zabo zo kugumana iyo position bari bafite ukabona nazo ubu ngubu nazo ziri kwinjira muri mu mukino y'ubu ngubu donc hari beaucoup de changement bo u Rwanda urugu rwa Kagame rwabaye créé à travers ira ntambara 1990 biturutse kuri ubwumvikane d'ailleurs paix à son âme ya puis uyu munsi Mikhail Gorbachev wari le dernier président wa u Burusi yitabye Imana akaba ari we mu bantu basinyiriza ko zo kugira ngo le deux pôles zitakomeza kurwana zitakomeza ku zitakomeza kugira ibira zira ntwaro za bomba atomique donc we na Rugen basinyiriza ko yuko isi igomba kuba en sécurité bidashobora kuba en sécurité kubera intwaro zira ntwaro zose bari kugira ko bagomba kuzigabanya kugira ngo isi yongere igarure iyo espoir yanuza ya la paix dans le monde et puis bumvikana yuko le marché mondial nta muntu uzongera kugira des zones exclusives yo kuvuga ngo ni parti y'abarusi iriya ni parti y'abanyamerika y'abafaransa donc muri iki gihe hari za koro zimwe zakozwe notamment haza ziriya ntuza izindi za koro mbo la sarista verifie fo kubireba nanone haza zira za koro n'abarusi yuko extension ya OTAN itagote dashobora kugira za extension mu bindi bihugu biturutse muri ntuza shit ya ntuza ya l'empire ya URSS donc iyo byose yari package byose byari birimo icyo gihe muri za 90 abantu bumvikana donc u Rwanda rwa Kagame ruvutse muri iyo context yuko cya mbere u Rwanda rwari in zone d'influence cyane cyane y'ababirigi n'abafaransa ariko yari zone itarizwi neza cyane na abanglo-saxon bon comme toujours l'Occident ni les occidentaux bafite iyo culture ya domination ya gufata l'emprise sur izindi za territoires zitari zabo urumva nk'ubufaransa bufite izindi za territoires d'outre-mer abongereza bafite izindi za influence n'izindi za territoires donc les européens ils sont connus pour cyane colonisation dominer gufata zano no bon bigeze icyo gihe rero kora ko u Rwanda rutari abanglo-saxon ntabwo bari bazi u Rwanda nyine urumva ko byayibaye fantasme yabo yo kugira ngo bashobore kubona muri Afrique centrale igihugu bashobora kugenda bakidagadura cyangwa se bagashobora kuimplementa izira fantasme zabo zashobora nazo kubapermete yuko bagira ku zindi vize sinzi ukuntu nabisobanura mu kinyarwanda izindi vize me ku bindi bintu ariko ufu kumenya yuko igihe mur de Berlin igwa donc ibihugu byose byari biri soit les pays non alignés cyangwa se ibihugu byari kumwe n'abarusi cyangwa se avec les occidentaux donc byose byahise bigwa donc il fallait une nouvelle formule puisqu'il y a eu des accords yuko il n'y a plus de zone d'influence ibihugu bimwe alors il fallait innover qu'est-ce qu'il fallait innover ku innover rero nubwo abanglo-saxon rero bo binovye en terme yo kushyigikira FPR inkotanyi à travers Kagame kugira ngo bagire nanone une zone d'influence muri kara karere ariko itakomeje kuba nkuko yari meze mbere igihe cya avant ya mur ya chute ya mur de Berlin kuko iyo bakomeza avec les mêmes personnes byari kugaragara ko batari kubahiriza les accords qui ont été signés entre Gorbachev na Reagan
Donc, il fallait une nouvelle formule, il fallait ubundi buryo ayandi mayeri yo kugira ngo bagereho nanone ku kintu bashobora kongera bakexploita kara karere ariko bitavuga yuko ari zone yabo ubwabo. Nyuma haba certaines nous a prudence mu byo bakora muri kara karere, mais malgré ça c'était au fait le même esprit yari garutse, mais igarutse mu bundi buryo. Donc pour faire comprendre que muri zo accord ba faire comprendre aux Russes ou aux Américains n'abandi yuko ibyo bintu byose byaguye, donc il fallait que biba accompagné avec les chutes z'abategetsi ba représentaga izo za Paul icyo gihe muri Afrika. Niho mpamvu niho wabonye ni bamutu bagiye chutes zabo, niho ubonye ba savimbi nabo bagiye, niho ubonye n'abandi bose bari kugenda kugira ngo bereke ko il n'y a plus izo za zone d'influence de la part de l'Occident et noza ya yuburuse ariko u Rwanda ruza kugira iyo statut particulier par rapport ibihugu anglo-saxon igakomeza ibyo bihugu bigakomeza la même chose muri izo zone ariko à travers une forme d'application. Niho rero Kagame avukiye akaba homme fort uyu munsi tubona twese ari homme fort. Donc Kagame c'est un produit nubwo aseka les occidentaux avuga ngo baza kubabwira ibyo bagomba gukora cyangwa iki. Kagame c'est un pur produit ya naissance ya chute de mur de Berlin d'une nouvelle stratégie par rapport ya domination économique politico économique militaire muri karakare. Rero byafashe igihe systeme zose burya après 20-25 ans utangira kubona fatigue yazo ariko bizana none gutangira kugaragara yuko au fait u Rwanda hari role ruri gukina muri kara karere. Iyo role ikaba ari comparable ya role ibihugu bimwe na bimwe byari bifite avant chute de mur de Berlin, c'est-à-dire qui représentent leurs intérêts économiques, leurs intérêts politiques, candi pour l'exploitation. Donc, voilà que l'Occident, n'a kundi kuntu, surtout ibihugu byo muri Europe, n'a kugira nk'Ubwongereza, ni igihugu nta kintu gifite. Nta kintu gifite kuri le territoire ni kigwa kinini, nta kintu gifite kuri le territoire zabo. Donc, iyo izo accord ntago zavantajaga necessairement ubwongereza. Ntago zavantajaga necessairement ubwongereza. Bizakora ro ubwongereza bwagomba kubona indi astuce yo gukomeza kugira emprise kuri za richesse zimwe na zimwe. Nanone ubwongereza bwagize bwafashe indi strategie, yari strategie ya none yo kwinjira muri Union Européenne. Ubwo rero nubwo Union Européenne iri kuba nayo construite abaza muri Union Européenne iba kiba ari igihugu cya gatatu gikomeye en terme yo kuzana les ressources financières participation financière yabo muri construction Union Européenne cyangwa se izindi activité. Donc hari ibihugu bitatu Bwongereza, Ubudage n'Ubufaransa nibyo bikontribue amafaranga menshi muri Union Européenne. Nanone nkuko nabivuze kubera ko system yose igira fatigue. Ubwongereza en entrant dans l'Union Européenne bahise babura une partie d'indépendance, c'est-à-dire muri za décision bashobora gufata par rapport ya politique yabo extérieure. Tubuze kubigarukaho turagera n'ukuntu impunzi za zindi bashaka kohereza i Kigali zitari zahagera. Bo bashaka kuba beaucoup plus indépendant muri politique yabo extérieure. Pourquoi? Parce que bari bamaze kubona yuko avec leur ntuza yo kuba muri Union Européenne ntago bashoboraga nanone kwitwara nko kubitwaraga mbere avec leur colonie, kandi bari bamaze guperda ntuza puissance économique au niveau mondial. Uzuko Ubwongereza buryo niyo premier puissance politico économique au niveau mondial. Niyo premier puissance ano bakeka ko ari États-Unis n'Ubwongereza. Niyo ifite des colonies nyinshi kandi riche ku isi
uburyo n'abanyamuri muri Amerika tuvuga icyongereza kubera abongereza kandi uzuko muri Amerika ntagara abongereza bose gusa bahari harimo abadage harimo abataliyane harimo aba Irish abantu aba Danois harimo beaucoup beaucoup de population harimo aba Hollandais nkabari abubatse New York n'izindi za ville ariko les Anglais bashoboye kwempoza ururimi rwabo ku buryo aneposa leur langue bagize une certaine dominance kandi bakaba ari nabo bafite ifaranga rikomeye ku isi rya mbere noneho iyo pouvoir rero pouvoir batangiye kwita binje muri Union Européenne noneho nabo baza kuva muri Union Européenne bakeka yuko nibavamo bazasubirana iyo pouvoir nanone yo gukomeza kugira emprise kuri zo za koloni zabo ubwo rero ntibiri gukunda nkuko babyifuzaga kubera ko le monde a changé hari za uko batretaga ubuhinde ntago ariko bashobora kugira bashobora gukomeza gutreta ubuhinde iyo ugiye mu Bwongereza usanga abahinde benshi nkuko uyo ugiye mu Bubiligi usanga abanyarwanda bakongomane n'abarundi benshi mu Bubiligi donc basanga Angleterre basanga Indi yarazamutse basanga n'ibindi bihugu byose byaragize rero bigatera ikibazo donc ntabwo ushobora gukomeza in politique udakifite le moyen udagifite le moyen yo kuyaplika d'où l'affaiblissement y'u Rwanda ubu ngubu parce que iyo politique yashizweho muri za années 30 iyo stratégie bashizeho dans les années 30 iri kugenda iba affaibli par rapport ya le temps et n'izindi ntuza izindi pays émergents ziri kuza kugira ngo zibalance iyo ntuza iyo poids rero ku kibazo wabajije kuri bari aba parlementaire impamvu rero baje nuko baje kugihe iyo système itangiye kuyafaiblissa igeze kuri ntuza yayo limite yayo nubwo rero baje uribuka ko nige cya Mobutu mbere yuko François Mitterrand convoqua ira sommet de la Bole habaye za ntuza nyinshi cyane habaye za va-et-vient za ba aba senateur yabari bo mu Bubiligi mu Bufaransa ndibuka meme hari twa dufite n'umwambasadeur umwe w'umudamu Kinshasa yitwaga Melissa nawe yari afite poids muri izo ntuza ibyo bintu byose donc izira signe rero nizo zikwereka yuko nous sommes à la fin de quelque chose ni la fin de quelque chose hari ndi système igiye kuza igomba guhindura swat system iriho none bikaba bigezaho u Rwanda rero ruzaba ruri parmi ibihugu ifu gukemura icyo kibazo or si à travers le Rwanda harugo iyo system navuga iyo virus yabaye inoculé kandi ika spreadinga muri kara karere donc c'est à travers le Rwanda qu'il faut arrêter nosa yo nosa yo propagation rero Kinshasa nabo bageze kuri niveau nabo ou iyo system yatangiye kuba demoli en 1990 iri kugenda nayo ihinduka donc Kinshasa nayo iri gufata iyo posture yo kugira ngo igarure ntuza yayo position yayo yari ifite muri ako karere avant 90 et puis bashobore ku maîtriser ntuza corruption bashobore kugarura ntuza trust bashobore ku convaincre ibindi bihugu yuko nabo bari credible kandi bashobora gukora des échanges économiques et politiques n'ibindi bihugu pa nécessairement batanyuze mu Rwanda tumenye ko za rebellion zose zageze muri karakagerere zabaye soit créé au Rwanda ou financé par le Rwanda donc kubera izo mpamvu nakubwiye donc le système zishyiraho za dominance ngizo zinyura toujours à travers des supports zishobora kuba permettre yuko bakwinokila abantu iyo virus muri ko karere donc u Rwanda
c'est un pays qui a joué le rôle yo kugira ngo qui ruzane déstabilisation muri kiriya gihugu mais umuntu uzana déstabilisation ntago ashobora kuba ntago agomba kuba déstabilisé nabo ntago byashoboka donc muri système zose uzana déstabilisation ntabwo aba déstabilisé naho ubundi haba déséquilibre donc muri makeya icyo nshaka kuvuga nuko u Rwanda stabilité biriya bumva ngo Kagame ari kuvuga ngo no hano hari umutekano ngo ni igihugu abantu bose bafite umutekano oui pour le moment parce que hari ibihugu bibishyigikiye kandi sécurité y'igihugu ntago iri maboko ya Kagame iri maboko ya le pouvoir financier ituma yuko u Rwanda ruba fonctionnel mais ariko igihe nimpamvu nabisobanuye meme kuri radio yani cyangwa se ku zindi za radio nimpamvu navuze ko igihe Kagame azavaho ni structure nzima izabivuyeho donc iyo model de financement iyo model yo kubaho iyo tout le système tombe et c'est voulu niko bikorwa kugira ngo ibihugu ntibikomeze gutera imbere ko abantu babona ko mu Rwanda ruteye imbere haramo mahoro ibiki byose mais ntabwo ari amahoro aturutse ku baturage na mahoro aturutse muri système kandi système iri entretenu par les bailleurs de fonds donc muri makeya izo za activités zose ubungu turi kubona muri kara karere baraba parlementaire bari kuza muri Congo na bamwe bagiye mu Rwanda na twabonye l'arrivée ya Blinken tuzakomeza kubona izindi turi kubona izindi za alliances soit n'abarusi n'abaturke n'abashinwa ngewe ndibuka ko kera nta abashinwa twabazaga gusa bakubaka ari amastade n'ibiki byose ari kompanyije igasubira ariko ubu bafite des projets nini nibo bari kubaka imihanda donc ibintu byarahindutse ntago bikimeze nka mbere le monde est en train de changer et il a présence rero yabari abantu baraba parlementaire ba congressman bose hari muri karakarere ni sinyiri kwerekana ko hari minduka iri mu nzira kandi abenshi turayitegereje barat mukira abahantu njyango kubaza ikintu kimwe nuko dukurikije zira speech bakoreye hariya bose kandi basa nabavugaga ibintu bimwe bavuze bati igihugu cya Congo cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo abaturage baratereranywe batezwa umutekano muke n'igihugu gituranye kandi gifashwa na communauté internationale iki kintu statement ikomeye cyane waba umbwira ko bashaka kuvana amaboko kuri Kagame kuko icyo ni ikintu gikomeye cyane kuba yavuze bati abo baturage ba Congo umutekano muke bawubuzwa n'igihugu kandi gifashwa na communauté internationale Bwana François, il y a 20 ans, la communauté internationale a été définie. En 2022, la communauté internationale a été définie. Quand vous avez vu que vous avez vu que vous avez vu que les institutions ont été définies. Kandi bagatungura urutoki u Rwanda com kwa ariyo ntuza source ya le malheur iri muri karakarire nibyo nakubwiraga ko ibintu birahinduka mu butu yarabakera barazaga bakamubwira ati ngo niwe umuntu wacu niwe representant rwose les intérêts ibiki byose akajya muri maison blanche akavuga za discours muri onu akavuga tukabona ko ari umugabo ibintu byose ari kuvuga ari byo mais byageze aho baza bakamubwira bati ngo monsieur tu dois partir abaza Richardson ati se ngo ko nabakoreye iyo myaka yose pourquoi je dois partir comme ça baramubwira ati ngo no niko bigenda bon Kagame nawe agomba kumenya ko naye niko bizagenda difference y'icyo gihe n'ubu ngubu nuko abantu ubu ngubu ntagari bakiri ibicucu
ibintu basiga babyumva vuba kandi bakabibona vuba kandi bikabageraho vuba. Kera ntabwo abantu bari bafite disiporo nk'izi ngizi z'ubungu turi gukoresha. Ni ibintu perezida bamwe b'Abanyafurika bamaze kugeraho, niyo mpamvu bacisha bugufiya, niyo mpamvu hari ibintu bimwe batagikora. Reka nguhe urugero, nka biriya by'impunzi barabo mu Bwongereza, hari ibihugu bapupuje biravuga bati ngo natwe ntabwo twabikora. Ibyo bintu ntabwo ari ibintu normal, ariko kubera ko Ubwongereza bwumvaga yuko bwavuye muri Union Europeen bushobora gukora icyo bushaka, ariko byarabananiye. Nicyo ndi kubwira ko igihe ibihe byarahindutse, kugeza n'ubu nta mpunzi n'imwe yari yagera hariya i Kigali. Icyo nuza Premier Minisitiri w'Ubwongereza atumvaga ni uko ni impact yo gukora iyo geste impunzi zikajya mu Rwanda, kuko byagaragaraga yuko ari u Rwanda rwabaye backyard ya ntuza ya certains oligarques n'abantuza n'abapolitisi bo mu Bwongereza. Donc le peuple britannique à travers les institutions bafite zikomeye, ils ont dû arrêter iyo ntuza, iyo procédure. Donc nibyo ndi kubwira ko il y a beaucoup de changements qui se font maintenant. Ariko n'aba parlementaire bamwe bamaze kugira nuza feu vert, bamaze kugira liberté kugira ngo nabo ubwabo bagiye ku constater ibibazo biri muri kara karere kandi bagire iyo liberté de yo kuvuga ibyo batekereza. Ubundi ntago ari ibintu bya bishobotse bo kuvuga yuko Kagame bamuvanya amaboko cyangwa ikise, ibyo ntago mfite ikintu cyabihamya cyangwa se yo kugira. Ariko cyo nakubwira ko uko Kagame pouvoir y'ubungu uri muri pilotage automatique. Donc iri kwijyana kwa iri kwijyana nta commandant de bord ukiri muri ntuza muri voyage ubungubu bari gukora. Zirangendo zose uri kubona Kagame ari gukora mu gihugu, c'est pour distraire les gens, c'est pour ne pas vraiment montrer le vrai problème ya ntuza yo kugira nibyo bita le somnifère du peuple. Donc kujya kugaragaza yuko akiri umuntu ukomeye ko abaturage bari aho ngaho. Gihe bwana François nge nababye ko Kagame c'est un produit expiré et fini, donc qui n'est plus consommable ntuza. Ubu habaho tolerance je pense que abanjenier bo muri industrie alimentaire barabizi yuko iyo bashyizeho date d'expiration nko mu kwa cyenda. Donc nous a tolérance ni nk'amezi atatu. Donc we ari muri yo nous a muri yo tolérance y'ayo mezi, ariko c'est un produit fini expiré. Niyo mpamvu Congo iri gushobora kwitwara mu buryo iri kwitwara ubu ngubu, parce que la date d'expiration ya pouvoir y Kigali yarageze. Ikibazo rero ni ikihe tuhora tukivuga ni comment prendre le relais, comment gérer l'après, comment yabari mu Rwanda cyangwa se bari hanze y'u Rwanda kuma bashobora kubyitwaramo. Pour le moment nta au fait ibyagombaga kuba exactement uko après 90 ko byagombaga kugira ayo amayeri yatajemo ya certains pays yo gufasha ibindi bihugu à travers. Au fait iyo moment niyo turimo ubu ngubu, parce que la Congo ubu ngubu iri gufata ses propres mesures en termes yo kubaka ntuza armée yayo yo kureba izindi za solution. Ko n'abantu ils ont essayé, ils ont approché beaucoup de pays, la Turquie, les États-Unis, le Canada, izindi bindi bihugu ariko ubu ngubu bari préoccupé y'ibindi bibazo kandi donc badashobora kuinvestisa cyane muri Congo dans ce sens là. Kuko Congo ntabwo ari igihugu gitoya, donc urumva ko Congo ubu ngubu iri kwaprosha abarusi, ikaprosha abandi bashinwa ibiki byose, mais ça n'a jamais été dans les intentions y'aba Congolais kugira ngo biraproche n'ibyo bihugu. Ni za circonstances ziri gutuma yuko biraproche n'ibyo bihugu, kandi la se rapproche y'ibyo bihugu, donc les relations, vous créez des relations, vous créez des émotions, donc et puis bakawugira le moyen. Nkubwiye ko nko muri Afurika nta gihugu na kimwe kigeze gifashwa n'abarusi cyatsinzwe, nta na kimwe. Nkubwiye ko nk'igihugu nka Angola, Empire d'Ailea cyari ku butegetsi bw'ungu kurwana
impera yarwanye na Namibie irwana na Afrique du Sud kandi ari des guerres de proxy donc zifashwe na des pays occidentaux ntago byari ikibazo cy'economie ntago economie ya Angola yarutaga economie ya Afrique du Sud ntago economie ya Angola yarutaga economie ya France cyangwa se États-Unis or ibyo bihugu byose ifinancer la guerre à travers nous a sa vimbi pour lutter contre nous a le MPLA, donc l'unité contre le MPLA. Mais jamais le UNITA a gagné la guerre contre le nous a le MPLA. C'est la même chose en Mozambique. Donc Hariza argument zimwe parfois nja numva kandi hari n'abofisi bakomeye cyane mashena amwe y'abari buraya cyangwa se handi basobanura ko ekonomi ya inkuyo abarusi ari ekonomi iri hasi cyane nta barusi mu ntambara ntabwo ari yo mesure ntabwo ari unité de mesure yo kugaragaza nimba ushobora gutsinda intambara upa nimba ushobora gutsinda intambara upa donc n'ibyo nkubwiye hari de force de force au niveau de la puissance militaire, hakabari na de force au niveau de la puissance économique. Bikabari ibintu bitandukanye. Uvuga ko ufite ekonomi ikomeye ntabwo ushobora kuko uvuga ko ushobora gutsinda intambara. Ubudage bwaratsinzwe bwari premier economie mondiale kandi bwaratsinzwe. Donc Rwanda kuba batubwira yuko ngo ufite stabilité, ufite nos économies abari nziza ibiki byose ntabwo ari byo ntabwo ari yo unité de mesure yo kuvuga ko u Rwanda rushobora gutena mu ntambara. Hari beaucoup de circonstances zinjira muri en considération muri izo za situation zituma ibintu byitwa rukundi. Donc ubu ngo dusiga twumva ko hari ibihugu bifite za arme nucléaire bifite iki byose ni intouchable. Ariko abatabifite atari bafite nka Libye, nka Iraq, nka Afghanistan twagiyeyo turatsindira tera amabombe turagaruka ntacyabaye ariko kugira ngo uzafate indege ngo ugiye gutera bombe muri ntuza mu Buhinde ugiye gutera bombe mu Burusi tukakereka wasaze donc hari de paramètres zituma ko ibintu bigenda ukundi donc muri yo contexte yabo ba parlementaire nabo bamubwo bamaze kugira ntuza yo champ libre yo kuza kubera ko les forces en place surtout militaires zitangiye kuba équilibre none bwana Jack Baraka tukiri aha hantu nagira ngo tu ino ngingo duse nabayi soza ariko ngaruka ku kintu kimwe kuva aho bamwe mu bayobozi ba gisirikare ndetse na ministri w'ingabo bakoreye uruzinduko mu Burusiya tukabona ibintu by'amasezerano bashobora kuba barasinye mu bijyanye no guhabwa ubushobozi bwo kurinda igihugu cyabo birimo biragaragara cyane ko haba ku kibuga cy'imirwano intambara irakomeje muri za rucuro hariya za hafi ya za Rumango birakomeye intambara rwose irimo ariko ukabona yuko hari ikintu byahinduye kumva ko igihugu cy'Uburusiya kivuze giti mwege mutubwire ibyo mushaka ibintu zabibagereza ku karere k'imirwano byahinduye byinshi cyane kandi kubabikurikirana n'i Kigali ntabwo biboroheye nahoze kare ndeba televiziyo imwe y'Ikinshasa aho bari bashyiragamo rya jambo rya Kagame mu Kinyarwanda aho barimo bavuga ngo ndimo ndaribwa ngo rwose ngo babingirire vuba ngo baturanye bashaka gufasha FDLR bagataha ngo bakantera ngo rwose ngo ndabategereje ngo rwose mbamenagure ngo rwose ndaribwa ibyantangaje cyane kubona shene y'Ikinshasa ikina irirya jambo rya Kagame nyine avuga ko rwose ngo abaturanye bategereje rwoshemo kuribwa babisubiragamo mu gifaransa kugira ngo n'abandi bose bumve iki ni ikintu turimo kubona ko kandi kubona ko bicecetse ukuntu bigaragara ko Kinshasa irimo kwima amakuru Kigali kandi kuguceceka ko ariko kubi cyane ko tuzi ko Kinshasa bo barimo gushaka kugira ngo bagaruze territoire zose za Congo birumvikana buriya buce bwafashwe bwazabunaga nahe hose ibintu ntabwo byaba ari ibintu noneho birimo kugenda mu buryo bimwe tujya tuvuga ngo dushobora kuzacya mu gitondo
hari ibyahindutse dufite noneho intambara yeruye igihugu ku bihugu sinzi uko bizagenda kuko mu minsi itatu ishize twabonaga abasirikare benshi cyane barimo kurundwa mu majyaruguru hariya inyuma y'ibirunga twibazaga ko barimo gutegura intambara kuva ejo iminsi ibiri ishize ariko tukaba twumvishije ko n'ejo hashize hariho imirwano ikomeye bigaragara ko na Kigali nayo ikomeje kuramforosa ligne de front ariko na Congo nayo mu by'ukuri nk'uko nkeka ko abasirikare nabo barimo kumva ko bagiye kubona ibikoresho ari nabyo basabaga niba twibuka mu ntangiriro aho abasirikare Rebele Rouge bavugaga bati Felix dushakire ibikoresho ubundi tujye kurwana na bariya bagabo batwigizeho ibihangange icyo kintu wabikitubwiraho iki ko bigaragara ko Congo noneho u Rwanda rwajyaga rubakanga rubakanga ariko noneho abakongomani basohotse bakavuga urabona ko Kigali nayo irimo irarwana intambara iri mu ntambara itarimo kumva neza cyane cyane yuko ari nk'agaca kari kagiye gutwara inkoko noneho abantu bagakomera abanyamerika baracura hano bakavuga bati Kagame na RDF mugomba kugenda none reba n'abanyaburayi nabo bati Kagame na RDF mugomba gusohoka muri Congo ibi ni ibintu bikomeye cyane kandi noneho ubwo nkeka ko bigaruka bigaha imbaraga na morale kiriya gisirikare cya Congo nubwo banagisuzugura cyane ngiye ntawe nyagisuzugura cyane kubera ko aya mezi yose agira kuri ane bamaze bahanganye na RDF Kagame yoherejeyo ibikoresho bishoboka ibikoresho afite bishoboka yabyoherejeyo kugeza kuri za ziriya za arme de puits za pilonage byose yarabyohereje iki kintu wagitubwiraho iki cy'ukuntu kuvaho Uburusiya bwemereye Congo buti mwebwe muduhe lisite ibyo mukeneye ibindi tuzabibagezaho mu gihe gito cyane tubona mwugarijwe wabitubwiraho iki byo mbere ko dusoza ino ngingo Bwana François justement nicyo cyerekana ko intambara iri muri kara karere ni intambara ifite devise economique et politique u Rwanda nta bushobozi na bumwe yaba ari sur le plan financier cyangwa économique rushobora gufinansa n'importe quelle intambara muri kara karere nta bushobozi na bumwe bafite nta mafaranga u Rwanda rufite rushobora gutena intambara rukarwana n'u Burundi rukarwana na Congo rukarwana n'u Buganda impamvu batena turazizi ni kubera ko bafite ubushobozi buturuka mu bindi bihugu ariko uko biri guhinduka muri kara karere Congo ubwayo liminere ifite bombi bafatanye hamwe n'u Burusi cyangwa se n'Abashinwa ibyo bihugu bishobora kubakorera amasasu n'imbunda zishobora guteza intambara yo ku isi Congo ifite uranium ifite cobalt ifite etain ifite ibyo bintu byose irabifite ku buryo Uburusi kuza muri kiriya gihugu bavuze ati ngo baraje baje muri Congo ntabwo u Rwanda nirwo rwaba rufashijwe na n'importe quel pays ntabwo rushobora gutsindira intambara ahubwo ikinshasa habaza disikusiyo zimwe ukavuga ati ngo ikibazo dufite ni uko kiriya gihugu tukimvura impuhwe tutangiye kurwana nacyo haba indi catastrophe contenu ya caractère y'ukuntu abanyarwanda bameranye entre eux y'ukuntu abanyarwanda bateye gutera kirya nta kindi kintu cyabujije ejo bundi ya 2 3 mois Kinshasa yo kugira intambara n'u Rwanda atari yuntuza atari yo facteur abantu bagakeka yuko ngo Congo ngo ni ibicucu ni ibibazo no Congo hari igihe bice baratekereza ariko bwana Jack Balak niba wibuka neza
nyuma yuko Kagame avuze ati ngiye nzinjira rwose nshwanyaguze nta burenganzira nzasaba. Felix yambwiye ati kuba ducecetse ntago tubatinya, igihe nikigera muzatubona. Ari naho kandi koko Felix yambwiye ati this time, iki gihe noneho ngwino, nta kibazo. Wait, no, ntabwo nibyo ndakubwira ko biriwa byo kujya mu baturage, c'est une distraction. Biriwa no kugenda kubeshya abaturage ngo yerekane nuko agikomeye agize. No, ntabwo Congo dia 10 ans ari Congo y'ubu ngubu yaba sur le plan mental. Donc bahaye u Rwanda assez de temps kandi Kagame nawe akonstruisa yo esprit yo kuba arrogant kwera ko yabonaga ku Congo itari kuriyajisa. Akomeza kuba arrogant mu mvugo ze, akeka yuko ari umuntu ukomeye cyane. Bwana François Kagame ntago ari umuntu ukomeye, nimwe abanyarwanda mumuha iyo ntuza iyo karakter iyo space yo kumubona ko ari umuntu w'igitangaza, ari umuntu ukomeye ufite ntazi ubushobozi ngo no. Kagame c'est un type qui vivait en Uganda dont on a pris aza muri rebellion akora ibyakoze ubakabara mugize muri contexte nabasobanuye mu kanya bwana François. Il n'a rien de spécial. Icyo afite de spécial nuko yashoboye kumata abanyarwanda bose ibintu meme Macron cyangwa se Joe Biden hano adashobora gukora abandi baturage, ariko abanyarwanda yabashizemo ibintu byo rwangano, ariko nabyo hari igihe mbona bamubeshyera kwa hari igihe mbona bwana François bamubeshyera ibintu byinshi cyane, kuko ntabwo Kagame ari wo watuma umunyarwanda amera kuriya. Nge ubwanjye personnellement ntabwo nshobora kubyimagine haravoti ngo nungu Kagame niwazanye biriya bintu. Kuma yazana ibintu mu bantu ko no soit abanyarwanda bari babifite deja, ahubwo igihe cya Kagame bikagaragara bikagaragara. Nta bundi ntabwo mbona ikintu Kagame lui-même en soi afite de special cyangwa se muri commandement ye ikintu de leadership ashobora kuvuga ati ngo gituma atransmeta ku baturage. Inyari Kagame azagenda nta na citation nimwe iye muzongera kuvuga. Tujya tuvuga ba Kwame Nkrumah, tukavuga ba Nelson Mandela, ndikubye ko na Mobutu nawe nuko yagiye nta muntu. Donc iyo wa muganga turi aho hantu tuzamwibukira kuki ku mugabo yafashe ijambo ari nakwica, ari ukwicisha nzakwica isazi, nzakoresha inyundo, nakwica, nakurasa, nagufunga, nagusubizayo. Sinzi niba aricyo kintu bazajya bamwibukira. Nuso urumva uzamwibukira kuki? Tuzamwibukira ku intambara yo muri Congo plus de 6 millions bapfuye. Nge ni njye nkubwira ko umuryango wa Kagame ufite ibibazo. Uzi ivomye urabona nka Amerika ikora intambara ikajya kuyikora muri Afghanistan, ariko reba distance ya Afghanistan na Etazini. Donc ni ukuvuga ko nta impact immédiat Afghanistan izagira kuri Amerika, ariko reba nk'u Rwanda ruri frontalier, donc il a frontière physique géographique, ntabwo ushobora kuyihindura na Congo, ntabwo ushobora kuyihindura. Donc reba souvenir udashyizeho Congo yose abantu bose tuba muri kara karere umugihe hariya haruguru muri za Kivu muri za Ntuza, reba iyo Ntuza yose legacy bazasigara, image ya Kagame bazasigarana. Uko yaba kuza kuvuga ngo nongo Kigali ni propre ngo hari za batiment, Kigali tuzi ukuntu yubatswe. Nta muntu n'umwe uza kuvuga ngo hano Amerika ngo ageze New York hari za gratiel ngo no, abazubatse nabo barigende. Ariko ntabwo ari byatuma ngo Joe Biden avuga n'importe quoi, kuvuga igihugu abantu ngo nzakurasa ku manywa nzakugira tusa imvugo z'abashumba kwa. Donc urumva icyo ni ikibazo mu baturage. Donc
izo fazi zose u Rwanda runyuramo ni de fazi zidatuma u Rwanda ruruba developer parce que développement y'igihugu ituruka muri comportement y'abaturage niyo développement y'ambere ituruka donc ureba kuno abaturage bitwara urabona nko muri Europe haba amatora normal uyu giye muri justice ni justice normal umuturage yagenda gatora député akagira iki tuzareba amatora azaza urabona reka nkubwire bwana François Kagame ari kugenda mu gihugu cyose akigaragaza akagira gira undi umupoliticien mu Rwanda ushobora nawe kugenda hanze cyangwa se muri iyo miji nawe agakora za nuzo za meeting nkizo ngizo Bwana Barack umuntu watinye barafinda azanye impamvu 200 z'uburyohe bw'abanyarwanda yashyira hanze impamvu ya mbere ati ubutaka gakondo bw'abanyarwanda nta muntu ugomba kubusoresha ahubwo akagombye gusoresha ikibuvamo bagahita bayirukanka n'indera ngo yasaze ni one show man niko nabyita donc rien que your raison je kureka yuko Kagame ni kibazo rien que your raison donc irakureka ko ibira bintu byose baba ari kuvuga ngo urwanda rwateye imbere urwanda ntago rwigeze rutera imbere na gato nimba ari kubaka mu Rwanda yabarubatse ugiye Rwanda naho ukareba Rwanda yubatswe inshuro 20 ke urwanda ukajya mu bihugu bimwe nabyo byo muri Afrika y'Ezu ugiye muri Ghana bavale Botswana bavala Namibi pourquoi on parle toujours urwanda uwajya Botswana ugasanga Botswana uwa compara na Kigali Gaborone bajya bavuga urwanda Nguye nk'urugero rumwe muri Nigeria hari abantu barenga 10,000 bafite private jets zabo biguriye barenga 10,000 ariko mu Rwanda Kagame yabagize indege eshatu rwose kakaba kabaye nta muntu ugomba gusinzira ibintu byaracitse kandi kuko n'izo nzu bubaka ni zabo bwana Jack Barack ntabwo reka twe ntabwo tureba ari amahoteli yiwe yubatse cyangwa yubakira abakwe biwe twebwe icyo tureba ni mu nyungu za rubanda tureba amavuriro ese mu mafuriro ibikoresho birimo abadogiteri bahembwa neza abayimfirimiye cyangwa se abaforomo bahembwa neza imiti se bayisangamo mu mashuri mwarimo muhagaze gute ireme ry'uburezi bimeze gute amazi bimeze gute niba muri Kigali nta mazi ahari mu ntara bimeze gute abantu bijye bakabeshanya amazi ni 80 na kangahe ku ijana ndibuka ubwo mudepite umwe yababazaga ati mubeshya abantu ngo mufite amazi kandi na hano turi muri parlema hano hariya kuri senda ati ku nteko ati nta mazi abamo aza kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru nabwo amasaha nk'abiri atatu gusa mu by'ukuri ibintu byose byari hariya byubatse ni ibifabrikano ni itekinika gusa ubundi mu mpapuro birimo ariko ugiye kureba nayo marikide y'amafaranga bakubwira ngo bazamutse gatatu kangahe ku ijana uramutse ugiye kubabaza rikide wasanga ntacyo bafite bwana Baraka na ibintu bizagaragara bizagera bigere ku mugaragaro nakubye ko nk'igihugu nka Botswana igihugu developpe kuko gifite amatora demokratike ibihugu byabo biri propre ekonomi ni nziza ntabwo warumva na rimwe ngo Botswana iri gutera ikindi gihugu ntabwo warumva na perezida n'umwe ngo yashwanye na perezida na Namibia yashwanye perezida wo muri South Africa yashwanye na perezida muri Zambia cyangwa se no development avuga ni development igomba kuba un development itangira d'abord un development intellectuel mental moral niyo development ariko kubera ko tugize nyine nkubwira ko ari un produit fini il faut gufata de mesures urumva iyo ufite igikopo cyagize cyaba expiré hari itariki d'expiration kubigenza bijyana muri poubelle ubu Kagame mu bindi niyo ibicuruzwa babivana mu bindi ariko ubishyira urabijugunya njye nkubwire ko ubu ngubu prochaine étape ya Kagame urugendo rw'uruza wari muri poubelle ibyo byose ari gukora ni cheminement yo kujya muri poubelle
abandi ba dictateur bose kunba byabagendekeye ariko afite opportunité yo kubyumva ariko situzi impamvu batabyumva kandi kugira ngo abyitwaremo neza kana Barack ngira ngo rwose ingingo ni ndende cyane wayivuga twayivugaho byinshi kandi bamugani zigenda zigaruka mu zindi zigaruka mu zindi tubuze no kubiganiraho turimo tugana ku musozo ngira ngo hari indi nkuru ingingo dushobora kwirengagiza aho ejo twazinze tubona inkuru yanditswe na Rushyashya ivuga ngo Bwana Rusesabagina Paul ufungiwe i Kigali washimuswe na gatsiko akaba afungiwe i Kigali ngo afite ngo gahunda afite ngo ashaka kwiyahura ngo kugira ngo ateze icyasha igihugu cy'u Rwanda nkuko dusanzwe tubizi turabizi yuko Rushyashya ni vuvuzera y'iriya mafia niko tuzayita kuko buriya iyo tuvuze ngo twavuga ngo ni guverinoma cyangwa paruma bari yabo babona bahembwa naho amafaranga ava ntabwo bahaze ariko hari mafia y'abantu bakeya cyane bayoboye kiriya gihugu kandi aribyo twita ko majorite yabo ari bari abasirikare mu by'ukuri ubona ko abandi badepite cyangwa abasenateri cyangwa abaminisitiri ntago baba bazi bitambuka wigeze kumva na Kagame ababwira ati muzumva turi muri Congo ntibizabatangaze nta n'ibyo muba muzi mwebwe kandi mu by'ukuri abadepite nibo bagombye gushimangira cyangwa kuvota iyo bije cyangwa finansoma igenda mu izo ntamba baba bagiyemo none twibajije tuti kuba Rushyashya yasohoye inkuru ivuga ngo Rusesabagina ngo afite gahunda yo kwiyahura byaba bishatse kuvuga iki ko dusanzwe tumenyereye ko bicira abantu mu magereza barangiza bakagira ibyo babeshya nka mutagatifu Kizito nyuma yo kumwica babeshye ngo yiyahuye n'amashuka muri gereza ariko abantu babonye umurambo wiwe banabyemeje basanze afite ibimenyetso ko yari yishwe afite ibimenyetso mu gahanga afite ibikomere mu matama yombi umunyamakuru washoboye kugerayo ariwe cyuma nawe uyu munsi arafunzwe akorerwa nk'ibyo no yicwa rubozo ariko mu by'ukuri yabaye intwari nubwo yabizira ariko yabaye intwari byibuze tumenya bimwe mu byari ku murambo wa Kizito turabizi uriya Dr. Gasakure bamurashe ari kuri polisi ari mu mapingu barangije babeshe ngo yarashatse kwiruka kwambura imbunda umusuruveya ibyo nabyo twa turabizi ko tumenyeye ko bakunze kubikora cyane bakarasa abantu ngo barwo bari bagiye kurwanya cyangwa bari birukanse ukibaza ukuntu umuntu uri mu mapingu yakwirukanka hari benshi bagiye bicwa mu bwo buryo iyi nkuru waba wayifashe gute waba utekereza ko bashaka kugera kuki niki bashaka gushyira gutegura mu mitwe ya rubanda cyane cyane ko tuzi ko bari abantu ba Kigali akenshi na kenshi usanga banyuza inkuru zabo cyangwa ibitekerezo byabo by'ibyo bashaka gukora mu binyamakuru nka biriya cyane cyane Rushyashya cyangwa Tribune murakoze bwana François reka tubanze turebe situation ya politiki muri kiriya gihugu par rapport y'aba opposant ukuntu bamwe soba tubabica cyangwa se ukumva ngo barabuze reka nguhe urugero umugabo witwa Boniface Twagirimana depuis le 3 octobre 2018 Amuzawari. Mudamu witwa Illuminé Iragirana, si je ne me trompe pas. Iragena, yeah. Iragena. Depuis le 26 mars 2016. Amuzawari. Eugène Ndegeyimana. Depuis le 15 juillet 2019, Amunuzi Aho Ari.
venant à Bayisenga depuis le 6 juin 2020, nawe nta muntu uzi aho ari. Donc, urumva ko kugira ngo bavuge yuko urusesabagena ashaka kwiyahura biri toujours muri iyo gahunda yo gushaka ko bamufeza disparaître. A défaut yo kumuvanamo ari muzima bashaka kumuvana muri prison yapfuye. Iyo haba hari justice cyangwa se development bahora batubwira ubwo butabera police ngo ndize umuteka abantu bose maze kuvuga amazina byabagendekeye gute. Donc ubona ari enaza kugira ngo bigende gutyo. Donc hari kintu Bwana François ubutegetsi bw'Ikigali ugomba kumva kandi babimenye. Ibyo babimenye byabaye handi biracyakomeza kuba mu Rwanda ça donne le même résultat. U Rwanda ntabwo ari Paul Kagame gusa, u Rwanda c'est tout un système. Kagame musi yavuyo hazaba un tribunal, ntabwo izaza ngo ni ya yindi itegereje, no hazaba un tribunal. Les Rwandais ont tellement souffert kuva muri 1990 kugeza n'ubu, yaba ari impunzi za kera zari zivuye mu mahanga zaje ngo zitashye, abenshi basubiyeyo bari baturutse, abenshi ubu bari kwibaza ubu ngubu bibaye nanone aho bajya, kuko probabilité yo ni nini yuko hazaba nanone indi situation izaba beaucoup plus compliquée que situation turimo ubu ngubu. Kubera ibi bintu byose u Rwanda ruhora rukora abaturage babo, nta regime nimwe yigeze iba muri kira gihugu yishe kurusha yishe abantu kurusha iyi regime iriho ya Paul Kagame. Hano turi kuvuga regime ni ukuvuga ko n'abariya bose ari gukorana nabo, abo ba ministre ba justice, abo bandi bose bazi ibi bintu biri gukorwa muri kira gihugu, ils seront poursuivis. Nge ndikubwira ko meme na Congo izashyiraho tribunal yo muri kara karere kugira ngo iza retablisse les responsabilités yabara abanyarwanda bose n'abakongomani bapfuye muri Congo. Nigeze kugira conversation ikomeye na premier ministre Leo Kengo wa Dondo. Ko ibintu yambwiye biraremereye. Donc hari ibintu bikorwa muri kara karere bitashoborwa gukorwa Kagame atariho nira gouvernement. Kandi icyo gihe Abongereza ntago bazaba bahari, Abanyamerika ntago bazaba bahari, Abafaransa ntago bazaba bahari, Ababiligi ntago bazaba bahari. Abantu bari kwiyemera ubu ngubu bakora ibibi ku Banyarwanda nibo bazagira ibibazo. Kandi justice ntabwo igira distance. Nituri kubibona se ko bamwe bari kubafunga bakabavana muri Amerika bakajya na hehe bakashyira muri justice. Iyo ubu ngubu yo no nibakeye ko ngo bazava mu Rwanda ngo bahungiye. No, kuza nanone gushaka kubeshya ko Rusesabagena ashaka kwiyahura. Rusesabagena ashaka kwiyahura yabibiye nde? Ipi volonté yo kugira ngo yiyahure yaturutse kugira ngo u Rwanda
warushimu urwanda ruri mu bibazo deja ntago rukeneye rusese bagena kujya mu rwanda rujye mu bibazo nanone ndumva gushakalize chapatoire gushakira guhindura ibintu urwanda ruri mu bibazo bikomeye c'est un produit fini produit expiré il est en voie de décomposition rusese bagena se bifite mu buru ruhari ibintu byose bagiye bakora nibyo biri kugenda bituma iyi situation imera kuri none se igiye bamufata ntago rubazi ko bashobora kugira ibibazo nta avantage yari irimo yo gufata rusize abagena par rapport yo kumufunga ubu ngo mu Rwanda iyo mubwira ko ari abantu badatekereza tuvuge yuko Gana Baraka nico kintu madamu Rwigara yavuze ati muri nibigoryi mwagiye kuzana abanyamakuru mureke tubabwire babonye ukuntu mu rubanza rwose bari baragiye bakazana abanyamakuru b'internationali baranakoze cyane wa mugani biba nibyiza cyane kuko hari byinshi tutari kuzabonera ibimenyetso iyo baza kuba badahari ariko kakanya ibimenyetso birahari ntawe bazabihungira Bwana Jack Baraka mais oui baribeshya twese turi hano turi kwi document uzabantu banga bari kwi bari kora documentation uzabantu banga et puis bakibeshya tout le monde sait ibyo bakora tout le monde sait qui fait quoi et qui est qui ntago numva ukuntu abantu baba muri system akakeka yuko nta kintu kizamubaho rien n'est éternel tuvuge yuko par exemple wenda rusese abagena ari un danger pour le pouvoir en place Bwana François ni yuje muri laboratoire yuje muri laboratoire iyo bari kumanipula virus urebye ahantu bamanipula virus ukuntu baba bambaye na les mesures de sécurité baba bashyizeho ni umenya danger y'iyo virus tuvuge ko Bwana Rusese abagena ari virus ku Rwanda ariko ntago bari ekipe yo kugira ngo bamitirize iyo virus ntago bari ekipe ils sont en train de manipuler un danger qu'ils ne maîtrisent pas. Quand un virus n'a pas le choix de l'imiter, d'où va-t-il que vous avez un peu de temps? Ça va dire que personnellement, je n'ai pas le choix de l'imiter. Vous êtes en prison, je dis c'est compréhensible. Chaque fois, prison, je dis quand, en France, la même force qui a été utilisée, Kugira ou Kande Abandi, cette même force sera égale, si pas supérieure, à la force qui va vous occuper. Bavuga ko iyo jugunyibuye mu kirere ingufu rizamukana zingana n'izo n'ubundi rimanukana rijya hasi ariko zikikuba inshuro ziba ziri kwikuba inshuro ebyiri chaque seconde c'est ça niyo bita jeté carré niyo formule donc on ne négocie pas avec la gravité c'est ça la gravité. On ne peut pas négocier avec la gravité. Donc, l'Ouganda a une situation grave. Tout le manœuvre de Kagame Korongo, nous avons assuré quoi bien la situation politique qui est nous avons dit que nous avons fait nous. Mwamuhaye igihe c'est normal ubu ngo ashobora no kuguma
mukomeje gutyo bashobora no kugomba ku butegetsi nk'uko ba Paul Biya bakiriho mukomeje gutyo oui il peut être comme ça njyewe hari igihe ngera muri magaze yanjye hano mu nzu nkasanga hari igikopo cy'aba expire gikimaze imyaka itatu kikiri mu ntuza hariya mu magazine ngasanga igikopo cy'itomate cy'aba expire kimaze amezi atandatu narakibagiwemo Kagame nawe mushobora kumwibagirwa gutyo akaguma aho ngaho par défaut akaguma aho ngaho pourquoi à cause ya nuza ya nyarwanda batari kwajisa par rapport yuko bazana nouveauté mais les signes zose zirahari zerekana yuko ya un changement qui s'opère kandi muri Congo muri kubibona ko ya un changement qui s'opère ngira ngo ukiri aho ngaho ugarutse kuri Congo hari ikindi kintu tutatambukaho tutagitereyeho ijisho ngo turebe icyo bishatse kuvuga kubona ambasaderi wa Denmark i Kinshasa akorera uruzinduko mu Rwanda agakorana inama na General Nzabamwita ndetse na General Karuretwa na ministre w'ububanyi n'amahanga Vincent Biruta ubundi ambasaderi tuzi ko ari umuntu uba ufite misiyo iri diplomatique yakagombye wenda kubonana no mu rugwiro cyangwa n'iki byose turayibona ariko kuba aje kubona na bariya bantu batatu iriya triangle ndavuga Vincent Biruta ministre w'ububanyi n'amahanga nkavuga uyu wa national security Nzabamwita hanagira n'uyu nguyu General Karuretwa twavuzeho kuva aka gashushanyo ka M23 katangira ko ari we wasaga n'ugafite mu ntoki ari we bari bagashinze ibyo kintu gishatse kuvuga iki kubona umwambasaderi w'umunyaburayi aza gukoresha inama abasirikari bakuru b'u Rwanda mu buryo bwa diplomasi byabishatse kuvuga iki niki cyaba cyaramugenzaga nihe misiyo yari afite ko bigaragara ko byanze bikunze muri kiriya gihugu cyacu hari ibintu birimo byipasa kandi ubona ko ari ni disordre tubona mu bintu byose bwana Jack Barack bwana François iyo ibihugu bitari kumvikana bishaka izindi kanal zanyuramo kugira ngo le message passe d'un point A à un point B. Kugira wumvikane. Certainement, uriya mu diplomate danois yari afite un message à apporter kuri système. Kandi iyo système urumva ko iri représenté kuri abo bantu batatu maze kuvuga. Njyewe nkumva nko muri iyo message harimo kubabwira yuko bagomba gufata les dispositions. Bagomba gufata les dispositions bakarevalua za actions za bari kumena muri kaka karere kubera ko Congo iri kwitegura kwatsa umuriro njye ndumva iyo kanal ariyo yanyuzwemo iyo message kandi n'y avait pas d'autre personne yo kubibabwira abo bantu batatu niyo message yagomba kugeraho donc c'est un signe nkuko nabikubwiye izo zanuza za déplacement diplomatique zanuza kukumvoye izo za message nkizo ngizo ni des signes zerekana ko il y a quelque chose qui va se passer et on est en plein mouvement de quelque chose kandi birikwerekana yuko nta communication directe mu Rwanda rugifite na bategetsi bo muri Congo kuko bwana François difference ya Congo n'u Rwanda nuko parlement yo muri Congo irakora ntabwo yashyizweho na Joseph Kabila ntabwo yashyizweho na nuza na Félix Tshisekedi yo irakora donc yo bafashe des mesures bakavuga bati ngo ibintu niyo perezida yashaka gukora ikintu kitari mu buryo bo batacyumva na perezida nawe ararekira ce n'est pas le cas du Rwanda niba vuga ngo ubiye ku Rwanda rufite ibindi bibazo
c'est pas le cas. Donc ibintu byose biri motivé ikinchasa biri motivé par les parlementaires, par la population. D'où urwana ntago rushobora kuzana mo corruption parce que ni masse ariko ha urwazanaga corruption aba bakoreraga bose ubu bose bari muri prison abenshi abenshi kandi abo bantu babahaye igihe cyo kugira ngo bire convertisse bari babizi barabazi ibyo bakora tout iyo kipe yose kuva kera nta ça ne date pas d'aujourd'hui kuva kera barabazi ibyo bakora ariko babahaye igihe batubundu barakomeza ariko baza kubafata avec nuza preuve à l'appui. Donc contrairement à kuri za maradio njya numva ngo bakugumana ibiki byose abakongomani bari gukora akazi kabo n'abanyarwanda bakora kabo n'abanyarwanda bakora kabo. Donc c'est de ce côté-là qu'il faut voir. Donc la paix ne peut pas venir seulement d'un seul côté, il faut que le deux côtés have a balance. Rero njye ndumva message yuriya mu diplomate danois kujya muri Congo no kumumvisha la réalité ikintu ibintu bimeze ubu ngubu. Et puis abanyarwanda bakangucisha make ariko bakangucisha make surtout buri mu président wanyu erega n'amagambo ni nayo amukozeho wabonye ko depuis l'arrivée de Félix Tshisekedi amagambo yose aba traduit ikindi nanone u Rwanda rutari uruzi nuko muri gouvernement Tshisekedi harimo abantu bazi abanyarwanda benshi kurusha igihe cya gouvernement ya Joseph Kabila. Bari abashi bose bari abanyamurenge bari ya banyejumba oya ahubwo urukuvuga abantu bose abaluba benshi baza abanyarwanda donc kandi baranakivuga njye bari abanyabwishi bose ni population utapfa kwinyora kamemu oya ariko barebo ntago bari ku butegetsi barakivuga baracyumva ariko bonaga ro ku butegetsi muri yo population Joseph Kabila uri bavuga ngo ni umunyarwanda Joseph Kabila se ni umunyarwanda du ntabwo bari barimo ariko muri gouvernement ya Félix Tshisekedi hari abantu qui connaissent très bien la communauté rwandaise kandi nibyo nakubwiraga ko byantangaje cyane kubona nsimbukira kuri televiziyo imwe y'Kinshasa nkasanga barimo barakina rya jambo rya Kagame avuga ngo arimo aribwa ngo umuturanyi ushaka gufasha FDL rwose ngo nabigire vuba rwose ngo aramutegereje n'iki barimo babyumva ariko abakongomani Kinshasa basekaga bati Kagame afite ubwoba ahubwo ashobora kuba afite ubwoba niko akundi nyine hari kunimbwa ku gipangu ikubona ikamuka cyane wabona utagize ubwoba wayisatira ikazunguza umurizo wagumya kwisatira ikirukana. Yeah, exactement. Imana yagira nuko abariho byahinduka ariko vu ukuntu ibintu bimeze ntago aho niveau ya mobilisation igeze contre les agissements du Rwanda muri Congo bizaba très difficile yo kugira kandi kugira ngo u Rwanda none rugarure structure rwarufite ya kontrolaga nuzo gouvernement des institutions muri Congo ça va être encore très dur parce que nkuko nakubwiye c'était abanyarwanda gouvernement abiri date d'expiration iri kurenga donc c'est ça c'est ibintu byose bisaba effort bisaba le temps bisaba un investissement mais aujourd'hui nta gihugu na kimwe ubu ngubu gifite leta yo kwinvestisa muri ubwo buryo surtout que hari menace zikomeye en occident de la part de la Russie ou chinois et de la Turquie. Donc ntabwo nta muntu gifite iyo mbaraga ibigikomeye ubu ngubu zampundi zo mu Bwongereza ziba zarageze Kigali ziba zarahageze kera ariko urabona yanzu ira hotel nta muntu kirimo bari guhomba nya personne abari barimo abacika cumu bari barimo babavanyemo ne bamayibobo nta kigenda ibyo guverinoma yavugaga ngo bazazabaza bigeze he uko kubibona bwana François kuri urwo rugero
umenye ko hari n'ibindi biri kuba bimeze gutyo tutari kubona. ni naho ngo urimo kuntwara ngira ngo rwose tuna dusa n'abasoza kw'aya makuru yatangajwe kuri polisi ya Sabagina duhita tunasimbukira ku mukobwa we Carine Kanimba. Carine Kanimba nawe nyine twamubonye ubwo yatumijwe muri Congress muri Amerika ajya gusobanura ikibazo, ntabwo kikiri ikibazo cya polisi ya Sabagina muri makeya. Carine Kanimba asigaye navuga ko ari umuvugizi wa rubanda aba adafite kivugira, kandi kuko twayibonye uburyo yitwaye muri Congress ya Amerika ejo hashize nyine n'ubundi yari yatumijwe muri Parlement européen, aho rwose yavugiyeho ibintu bikomeye, bakaba yaragiye gutanga ubuhamya ku bijyanye n'uburyo Kigali yamukoreshejeho Pegasus biba bitanzwe n'uburenganzira na Paul Kagame, cyane cyane ko rwose ngo akunda amakuru cyane. Ariko nkaba nakubaza ngo uku turimo kubona uriya mukobwa Paul Rusesabagina Carine Kanimba arimo yitabazwa n'ibihugu by'ibihangange za Paroma za Sena kugira ngo arusheho kubasobanurira ikibazo cy'u Rwanda, mu by'ukuri ntabwo kikiri ikibazo cya Paul Rusesabagina. Mu by'ukuri Carine Kanimba ni umuvugizi w'abariya bose bafungiye hariya, bacecekeshwa, bishwa, bamburwa ibyabo, baburirwa irengero. Ibi bintu bishatse kuvuga iki? Kubona noneho n'abanyaburayi bamwe mu nanone nabo bakingikiwe bakagame igihe kirekire cyane barimo kwiyenteresa kuri mukobwa Carine Kanimba kugira ngo agire byinshi ababwira, ariko mu by'ukuri si uko batabizi, ahubwo barimo baratanga umugabo. Wabitubwiraho iki Bwana Baraka, ko ubona ko Carine Kanimba twongere rwose dushimire Paul Rusesabagina nubwo ari mu mazi ya Rubamba, ari mu menyo ya Rubamba, dushimire rwose ababyeyi bibarutse bareze uriya mwana Carine Kanimba. Nibyo bajya bavuga ngo ukwimye uburere burya aba aguhemukiye cyane. Uyu mwana w'umukobwa ni umuvugizi wa rubanda, kandi biragaragara yuko rwose n'ibihugu bikomeye birimo kumwitabaza kugira ngo bagire byinshi basobanukirwa babibwiwe n'umunyarwanda nyirizina. Mwabitubwiraho iki izi invitation mu kugumya guha uyu mwana w'umukobwa, cyane cyane ko nawe Kagame yamukojejeho iriya software ya Pegasus ashaka kumenya abategetsi cyangwa demarche y'ibyabarimo byose? Cyambere nuko nibihe tugeze igihe iriya regime yabaye fatigue. Cya kabiri dufite nkuko nabisobanuye en tant que abaturage dufite possibilité yo kwidefenda. Dufite possibilité yo kwidefenda, dufite possibilité yo kudefenda le cause zacu pacifiquement kandi tukagira izo droit. Ndumva Carine nawe ari ku exercer liberté na droit ze zo kudefenda ise, ahubwo we bikanarenga ugasanga iyo defense ari kugira itagarukiye kusema kuri se, ariko iri kugenda ifasha n'abandi bantu bari mu karengane. Rero kuba uyu munsi ari muri Parlement Européen, ndumva ari kubera ko ikibazo ntabwo ari necessairement Rusesabagina gusa, me hari abaparlementaire buriya européen bashaka kumva exactement contexte ya arrestation ya Paul Rusesabagina,
n'impamvu bakomeza kuvuga ko ari u Rwanda ruri responsable ya malheur y'abantu bari muri karakare. Donc démarche il a démarche Union européenne imaze gufata yo kwinvita la jeune dame Karine Rusesabagina, se savagena il est toujours muri iyo démarche ya changement ikenewe muri karakare. Donc niya niza signe nakubwiraga ko zigaragaza ko hari un changement igomba kuba muri karakare. Mais ikibazo tugira c'est toujours la même chose. Wabonye muri Kenya ko hari amatora niyo habaye imbururu akuntu bashobora kuganira bakashira hamwe bakagira iki I Burundi opposition ivugana na le pouvoir en place Kinshasa opposition ivugana na pouvoir en place ukora ba Martin Fayulu baraho ngaho ba Moise Katumbi bari mu gihugu cyabo champagne kete. Mais quand un président a fati jambo devant tout le monde, comment vous et vous continuez pendant 30 ans à lui donner l'opportunité de rester votre chef, nous croyons que vous, il réincarne. Parce que si ce n'était pas le cas, Kagame ubu ngubu ntago abakiri hariya kurira ntibe. Donc il faut comprendre que démarche yose uri gukorwa ubu ngubu c'est pour apporter un changement. Quand le changement est impératif. Et le changement est voulu dans le média. Et heureusement qu'il y a des jeunes, des vieux, ou des vieilles, ou je ne sais pas comment les dire, comment on a vu vous, qui ont contribué au changement. Alors que pour le changement, nous devons avancer avec méthode. Pour dire en gros, ni changement, ni un changement, il y a un changement, il y a un changement, il y a muburyo bwiza d'où la nécessité yo kugira ngo abantu bashire hamwe babe tolérant babe patient kandi bumve ko abantu bose nabashobora kuba bategetse umuntu ari wese urabizi bwana François ejo bundi nababwiye yuko hari abantu bambara mayo bona abakene b'umupira bamushira mu kibuga yatangira gukina umupira minota 10 gusa ukabona atangiye kunywa amazi menshi anatangiye kugotomera amazi menshi umwuka ukamushiramo responsabilité d'un chef d'état ntabwo ari ikintu cyoroshye gutunga ishyaka ntabwo ari ikintu cyoroshye kuba un leader politique ntabwo ari ikintu cyoroshye. Il faut pas jouer avec ça. U Rwanda rwatakaje abantu benshi. U Rwanda. Mu Rwanda hapfuye abantu benshi. Muri Congo Est du Congo hapfuye abantu benshi. Kubera impamvu ziturutse muri manque à maturité ya les hommes politiques. Et surtout la compréhension des enjeux dans la région. Hazamo umuntu akinisha abantu bose et ils n'ont pas compris le jeu bose bagwa mu mutego. Il faut être mature politiquement parlant kugira ngo uprétende kuza muri uwo mukino. Nta muje urebye umukinyi w'umupira abanga batubona suko tujye muri za stadium tukicara ngwarase bu arage tukataye urungwa rugukina nabe nkubwiye yuko urebye entraînement umujuwera akora buri munsi exercice akora buri munsi kugira ngo agire yo performance yo kugira ngo agere ku kibuga cy'umupira
urebe discipline abafite kugira ngo agere ku kibuga cy'umupira ukuni yitanga les hommes politiques rwandais devaient avoir le même esprit, la même volonté, la même discipline. Donc, c'est ce qu'a compris l'actuel gouvernement du Congo. Le gouvernement du Congo a compris que Kagame. Qu'est-ce que nous pouvons faire kugira ngo turazobe kirakirazo niho yageze rero niyo mpamvu tugomba gushimira ari abadamu bose n'abari abagabo bose bari hano hanze bafite iyo carrure uyu munsi bari gutuma ko iyo changement iyo déséquilibre ivaho kugira ngo amahoro agaruke muri ako karere urakoze bwana France. Murakoze cyane Bwana Jacques Baraka kugira ngo dusoreze ku ngingo ngufi cyane aho dushobora kwibaza tuti ese revolution cyangwa soulevement populaire mu Rwanda irashoboka ejo nyine hashize twabonye hariya mu mujyi muri quartier Mateusi ahantu habaye rwose imyigaragambyo ntabwo ari imyigaragambyo ahubwo habaye ikintu kimeze nk'intambara aho Baba Dasso n'abanyirondo barimo bafata barimo mukwabo gufata baba damu babazunguzayi baba baje gushaka ikijumba cyangwa umugati w'umwana nkuko bizi iriya leta ya Kigali ikaba rwose itifuriza kimwe rwose ikintu bita umukene muri Kigali ubwo bari batangiye gufata abo badamu babazirikana babahambira baterura bajugunya mu mamodoka byababaje abaturage ku buryo umujyi wose wasohotse kugeza nubwo bamwe b'amaduka bose basohotse bakaza gukumira no kuvuza induru abaturage barahurura kugeza ubwo buriye muri ya modoka bavanamo babazunguzayi bose bari bafashwe bahambiriwe batandatu bakubiswe bajugunyamo nk'abajugunya mu modoka imizigo babavanamo barababohoza ariko hari abantu ibihumbi n'ibihumbi abazunguzayi bose bahuruye abacuruzi bose muri Mateusi bose bahuruye bigaragara ko bababajwe niyo myitwarire ya Dasso n'abanyerondo uburyo bari barimo bakubita abo bamama babahambira bajugunya mu modoka nk'abajugunyamo imifuka bikaba byababaje abaturage bagahurura ibihumbi n'ibihumbi rwose kugeza ubwo babohoje abaturage bakabasaba mu modoka bakabavanamo nabirebye icyo kintu ndavuga ngo yaba ari intangiriro y'uko cyangwa ibimenyetso by'uko abaturage bamaze kugira ahandi bavuga bati enough is enough mwaradusunutse mutugejeje kuri nyirandarengwa kuri rwa rukuta inaka tugomba kwikemura ibibazo ibyo ari byo byose bantu bahuruye kandi mu nzego zose n'abari mu maduka abanyiramaduka bose bababajwe n'icyo gikorwa cyarimo gikorwa n'izo nzego zirwa zihiga abazunguzayi mu by'ukuri bari barimo babakubita babahambiranamo hagati bajugunyamo nk'imifuka ariko abaturage bararakavuga bati ibi ntabwo bibaho twararebeye bihagije inshuro nyinshi twagiye turebera batwicana abazunguzayi bagira gute ariko this time mu by'ukuri iyo abo badaso n'abanyerondo batavanamo akarenge ngo birukanke hari hagiye kuba intambara itarabaho kuko abaturage bamaze gufata umujinya wa wundi wo hejuru cyane ko bari bamaze no kubohoza abo batandatu bamaze kugezwa mu iyo modoka bakubitwa bahambiranye hamwe abantu b'abamama akaba ari ikintu navuze ngo abaturage bo muri mujyi wa Kigali baba batangiye gusa n'abatinyukamo cyane ko Kagame yavuze ngo imyigaragambyo cyangwa kudeti wanjye ngo ntago bishoboka ariko abaturage ntacyo batakora Bwana Jacques Baraka ibyo byose ça fait partir ya signe zerekana ko abantu bararambira ntago ushobora gukomeza kugira gutotoza abantu tous les jours ngo bakomeze ntibagire reaction puis n'indi signe nakubwiraga ya maturité rega iyo nta muntu uri kuguha ishema
ufite uburenganzira bwo kuyiha. Iyo umuntu muri hari ndumva ari muri konsi ya Amerika bavuga yuko abaturage bafite uburenganzira bwuhiri ku butegetsi iyo babonye ko interes zabo zitari represente. Oui. Mais oui, mais oui. Abaturage abanyarwanda bafite iyo ils ont des droits. Bafite iyo droit. Uzi uko les institutions zifite cadre zoperamo défini par la constitution. Iyo zivuye muri yo cadre, c'est-à-dire n'abaturage bo kusubiza muri yo cadre. Ibyo abaturage bakoze c'est tout à fait normal. Umuntu wese uri mu ikosa ntabwo ari ngo niyo yaba ari mu ikosa ntabwo ari ngombwa kumaltraiter. Bwana Francois nakubwiye reba abanyarwanda qui ont disparu. Abanyarwanda bishwe. Abanyarwanda bababaye impunzi kuva Kagame yagera ku butegetsi z'abanyarwanda ziri hanze. Urumva abanyarwanda hasigaye iki kugira ngo ubu hasigaye iki mbwira ikindi kintu gishobora kuba kugira ngo abanyarwanda bahinduke ngiye ni kiye kintu gisigaye ni Armageddon ni bomba atomique ni iki gisigaye kugira ngo abanyarwanda bashobore noneho kuvuga bati ngo no enough is enough. Bwana Francois nakubwiye ko uri kubona Kagame ahantu hose ari kugenda ya vision 2020 iri hehe urabona ko 2020 yararenze donc ntago erega le temps est le meilleur allié de la vérité 2020 yararenze ubu ngo ari kugira abaturage nta projet nimwe ashobora gupropose mbwira ikintu ubu ngo Kagame ashobora kugira imbere y'abaturage akababwira ati ngo ubu ngiye kubazanira iki ariko bwana Jack Barack Muhanga bamubajije stade adatiye ku ruhande ati niya Nyanza nemeye rwose ntayo nashoboye kubaka urumva mbwira un projet aujourd'hui Kagame ashobora kugenda ku baturage akababwira ati ngo ngiye nono wenda yavuga ati ngo ngo ntago ngifite vision ubu I have a dream ntago bishoboka ariko wabonye ko imbere y'umuturu imbere ni Rusizi ndakeka aho uriya mu umudamu w'umukecuru rwose amubajije ati nge narahungutse bampa ahantu ho guhinga ati ariko banyimye ibyangombwa byaho ati narazungurutse ahantu hose bwana president nageze niwawe mu rugwiro Kagame rwose ati tumwumva niba arazi ko mikro bayivanyeho simbizi arimo abaza ku mpande ati mubwire nguke baramwongera bati mubwire meya hakumukecuru avuze ati nyakubaho kumbwiye ngo nzabijyane mu buyobozi ninde nzabishyira Kagame nawe ati arimo kubaza ati ngo bamukopeze ngo mubwire umutungo mubwire iki ngo mubwire iki biragaragara ko mu by'ukuri wa Kagame wajyaga ufenta abanyarwanda ngo ni ukemura ibibazo biragaga ko nta autorité murara gifite ni mu bintu bigaragara kubera ko no izirangendo yakoze yahatereye ibaba kugeza nubwo twabonye umwana urimo kumushinja ko bene babona Kagame aribo barimo kubatwara imitungo ashaka no kumukanga cyane atumizaho military officer ariko umwana amubwiye ati president nyakuba president wa Repubulika watubwiye ko tugendera mu gihugu cy'amategeko ariko mwene wanyu niwe wadutwaye yatwaye imitungo ya mama ashaka no kumukanga no kugira gute ariko umwana avuga ati ntabwo ari yongeye y'ikanombe gusobwa n'indi mitungo yo muri Mateusi kandi byo turabizi ibanza byo muri Mateusi ni ibanza biri hejuru ya za miliyoni 100 nta wundi ujye ubitwara uretse Kagame n'abo mu gatsiko nabo bafite icyo bapfana ibi bintu ubona ko Kagame nta gisubizo gifitiye abanyarwanda mu by'ukuri abaye umuntu w'umugabo yaseda akareka abagifite mu mutwe hakomeye abagifite gutekereza igihugu cy'u Rwanda bakamukurira mu ngata Bwana Francois kanonje bisubiremo Kagame c'est un produit fini ubu ari muri pilotage automatique
Et il reste au pouvoir par défaut. Nta kindi kintu Kagame yazazana gishyashya, nta kindi kintu azongera gukora atigeze akora. Ikintu yabashyizemo abanyarwanda ni ubwoba no kumva yuko nta kintu mushoboye. Kandi akagihora akibabwira. Ariko bwana Jack Barack imbere y'abajenerali barimo bari abantuza bose ba nyamvumba nawe natungaga rwose urutoki avuze ati hano ati barababeshya ati maybe ku gihe cya Habyarimana birashoboka ariko iwanjye ntibishoboka yarimo akangaro y'abajenerali bose abafata nk'utwana dutoya yambika niyo mpamvu yakunda kuvuga ngo ni imyenda yitekisirwa bashyiraho amapeti koma mu bindi bihugu bifite abasirikare bazima nko muri West nta muperezida ushobora kwigira biriya umwana w'umukoloneli rwose ugifite amaraso ashyushye arahita akwereka ku muryango byihuta we ariko hari n'ikindi Paul Kagame yibeshya hari uburyo bwinshi bwo kuva ku butegetsi kandi ushobora kuva ushobora gusohoka mu nzu unyuze muri plafond cyangwa se ukanyura mu dirishya cyangwa se ukanyura ku muryango principal donc bwana François mwikarme rwose izo posibilite zose zirahari kandi ni nako bigenda izo posibilite zose zirahari niyo yajya kubyira nyavumba ati ngo nta kintu maze akajya akurikira bariya bose yajya yica mu mahanga ati ngo nta kintu maze ntawusitara ku musozi ntawusitara ku musozi usitara ku kantu utabonye kandi kaba ari gatoya cyane nta ntabwo uvuga ati ngo ngiye gusitara uravuga ati ngo nasitaye urumva bwana François uwo ni umugani mwiza cyane nkeka ko tugomba kuwushyira mu rekodi uvuze byinshi cyane ntawusitara ku musozi ngira ngo ni ikintu abakunzi ba radiyo bagomba kunota ahantu wa mugani uriya mugabo wakanze abanyarwanda ngo ku butegetsi bwiwe ntibishoboka ngo keretse aho ari wenda ngo kera ku bwa Habyarimana wenda birashoboka kuba yarashoboye kumuhanura akeka ko bidashobora kumubaho nkeka ko muri context yabivuzemo hari ibintu tubona wa mugani nko kuvuga uti ntawusitara ku musozi ni ijambo rikomeye cyane uko byagenda kose ntabwo ushobora gukomezana eternellement ideni ry'igitotsi kugeza igihe ukishuye ubwo wamara mistikunda kuvuga ujya ukunda kuvuga uti iyo furuwi yahiye ntabwo hakenewe umuyaga cyangwa kuzunguza igiti kugira ngo igwe iyo yahiye byanze bikunze iraguha uko byagenda kose exactement rega ntibeshye ngo bishobora guturuka kuri nyavumba ngo bizaturuka kuri kanaka iyo bari ibyo ngibyo byarakozwe kuva kera aho bizaturuka bizaza nk'igitotsi Kagame azagwa mu gitotsi ni ukumwihorera arogansi ye ni ko imeze yumva ari igitangaza yumva abandi nta kintu bamaze ariko aho ukeka ko atariho bizaturuka cyangwa se aho ukeka ko ariho bizaturuka ntabwo ushobora kubimenya ariko umenye ko bizaza nk'igitotsi ibyo nabyira Paul urakoze bwana Francois murakoze cyane ndabona rwose ikiganiro kiryoshyemo cyane ariko igihe twari twihaye amasaha banagiye reka rwose dusoreze hano ingingo aba ari nyinshi kandi iyo dukomeje kugenda tuzinjiramo usanga zinjiranamo hari byinshi cyane tuzajya tugumya kugenda tuganira abanyarwanda nk'uko bajya bavuga ngo kwigisha ni uguhoraho kandi ibiba bihishwe ni byinshi cyane tuba tugomba guhishurira abanyarwanda kuko ibi byose tuba dukora nkeka ko ari amateka turimo kwandika ejo cyangwa ejo bundi tubaho tutabaho hari abazasigara bagendera ku ibi byose tuba tubwira abanyarwanda kugira ngo bakanguke kandi bamenye ko
guharanira uburenganzira atari ari bya buri wese nta mugabo ubohora undi. None Baraka navuga ngo mu gusoza rwose ufata umwanya usoze ugire ijambo nyamukuru usigira abanyarwanda cyane cyane ko turi mu minsi ikomeye cyane mu minsi idasanzwe biba bivuga ko tuba tugomba gukora n'ubundi mu buryo budasanzwe ari nayo mpamvu tuba turi aya majoro nk'ayangaya dutekereza cyangwa dukora amanalize ku bintu bitandukanye kugira ngo abanyarwanda barusheho gusobanukirwa n'ibiba bitambuka haba mu karere muri geopolitike haba no mu gihugu mo imbere kuko ni ibintu tuba dukurikirana umunsi ku munsi cyane cyane ko dusigaye dufite tools zituma tumenya amakuru segonda ku isegonda. Bwana Baraka mwafata umwanya rwose mugasoza iki kiganiro. Murakoze Bwana François kuba waduhaye umwanya. Ndashimira abanyarwanda bose bari ku rugamba rwa rw'ubutabera bari ku rugamba rwo gutuma yuko abanyarwanda bagarura dignité yabo. Ndashimira efforts zose ziri gukorwa kuri za media yaba ari n'abaturage bari mu Rwanda yaba ari bari hanze kugira ngo amahoro agaruke muri karakarere. Ndakomeza kubashimira yuko abenshi bajya banyandikira bakambwira bati ngo koko ntabwo ushobora gukora ikintu udakunze. Urukundo ni ikintu kiri très important mu buzima bw'umuntu muri relationship z'abantu kandi n'ukuntu ushobora kuyobora proje yari yo yose ufite yaba ari politike yaba ari ubucuruzi. Urukundo ni ikintu très important. Abanyarwanda nibongere bakundane babane neza bituze bagira amahoro bongere ba ubone bari gushininga umuntu ajya mu gihugu cye ko afite yisanzura yisanga Abanyarwanda batore umutegetsi bifuza Abanyarwanda bifate en charge Abanyarwanda babi bange ibibi ibituma abantu babaho kuri Bwana François dukeneye amahoro dukeneye urukundo dukeneye yuko abantu bose bari muri karakare k'ibiyaga bigari byo muri Afrika bumva yuko nabo bagarutse bakaba abantu kandi bari consider. Rero abanyarwanda bose aho bari nibiyangaje muri ubwo buryo biyangaje à leur niveau à chacun son niveau avec ses moyens ubushobozi bwe afite biyangaje yuko bazana amahoro amahoro mu mutima amahoro mu gihugu amahoro muri politique ubwumvikane. Ndumva abanyarwanda bageze igihe bagomba kumenya yuko ibyo bintu ari ibintu sine qua non kugira ngo igihugu kigaruke mu nzira nziza kandi abanyarwanda bakomeze kubana neza. Murakoze Bwana François ndabashimira cyane. Murakoze cyane Bwana Jack Baraka mu izina rya radio umwe rwose tugushimire. Nanjye navuga nti nongeye nibutse abanyarwanda uriya mugani ni n'ubwa mbere nawumva aho wavuze ngo nta usitara ku musozi ni ikintu gikomeye cyane ni umugani nungutse uyu munsi kandi koko babivuze ukuri ngo umurozi araroga akaroga akazagwa ku ruhinja. Njya nkunda kubwira abanyarwanda nkabwira intore nti mwantore mwe mwishwa n'ubusa nimo murashyigikira uzagenda Kagame na FPR bazagenda ari ku Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho kandi abanyarwanda bazabana n'abaturanye bazabana n'abarundi bazabana n'abatanzania bazabana n'abagande bazabana n'abakongomani nkuko byahozeho. Ikigamijwe nuko umunyarwanda aho ari hose agomba kumenya ko agomba guhaguruka akamagana ikibi ukigira ntibindeba navuga ngo nta ujyana umwenda kwinose nta ujyana umwenda uko bizagenda kose igihe kizagira kandi hazaba urubanza kandi Kagame na FPR bafitanye na rubanda
urubanza muri kona zose z'igihugu kuva mu burasirazuba mu majyepfo mu majyaruguru no mu burengerazuba ibyo bibazo byose bateza abanyarwanda nkeka ko hari abari muri pozisiyo zo kuzabisubiza duhere kuri bari abadepite bari abasenateri bakagombye kubavugira rubanda ariko ukabona ko umuturage yabuze kivugira ariko nkaba nashimira izo mpirimbanyi izo ntwari zose ziri ku rugamba nkuko natwe turi ku rugamba hari abari imbere mu gihugu bamwe babizira bakicwa bagafunga tongeye duhere kuri process abagina aka kanya uri mu menyo ya rubamba duhere tuvuge abantu nka bacyuma bavugiraga rubanda abantu nka batewo bavugiraga rubanda abanyumunye politike nka Christophe Kayumba ufunze juste azira Congo yatangaje ko agiye gushinga ishyaka tukavuga umuntu usa n'ubibagiranye mpirimbanyi ya demokarasi umushahidi akaba ari umuntu rwose w'intwari cyane kandi uzira ibyo yemera dukomeye dushimira abo bose tuba tubareba bakora ubuvugizi ku banyarwanda imbere mu gihugu tugaruka none dushimira Karine Kanimba ukomeje urugamba rwose rukomeye cyane na timu yiwe tuba tubabona ku maradiyo yaho hanze ba wa wundi wajya kuvuga ngo izo YouTube ntacyo zizakora twe turabizi ko ikintu bita makuru ari iyo ntwari ikomeye kurusha biriya bifaru n'ari ya Makarachnikov n'ibibunda yibitseho buryo umuturage ufite amakuru ntacyo yamubeshya nibitonde gatoya kuko impinduka irakomanga kuko bizagenda kose turabizi yuko u Rwanda rwana n'abanyarwanda bazibohora bakavanaho iriya ngoma ibica urubozo ingoma iyo kururira amahano cyane cyane ko kakanya kubona igihugu cy'u Rwanda gisa n'ikiri muri gereza cyarifungiranye ari bo giturutseho ntabwo nkeka ko abanyarwanda bagizemo uruhare kugira ngo iriya mipaka yose ifungwe ni Kagame n'agatsiko badashaka kubana n'abandi baturanyi biva kuri bwa bwirasi n'ubwiyemezi kandi mu by'ukuri nk'uko bajya bavuga ngo nta mugabo umwe kuri ngo umugabo umwe agerwa kuri nyina ibi byose nibyo twagira mu gatsiko ngo bashatse batangira kureba kure bakitandukanya n'agatsiko kubera ko iminsi iri imbere uko bizagenda kose hari abazabazwa ibyakozwe mu gihe bari mu mirimo yabapermitaga cyangwa yabahaga uburenganzira bwo kugira icyo bakorera rubanda ariko bakagumya kurenganywa kwicwa gufungwa gutotezwa no kwamburwa imitungo yabo ntibabone kivugira ibi byose nkaba mvuga ngo rero banyarwanda banyarwandakazi igihe ni iki kandi mwiterwa ubwoba kubera ko urugamba rugeze hakomeye iyo rugamba rugeze hakomeye ruba rugiye kurangira nk'abantu tubikurikirana turabizi neza aho Kagame na mafia yiwe igeze aho tuyigejeje abatabyemera nabigiza nkana nabadapima ibihe ariko icyo tubona cyo nuko ari imbere mu gihugu ari hanze mu gihugu impirimbanyi zirimo zirakora amanywa nijoro tukaba twavuga ngo aho kuba imbwa wabimva kandi aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intare byibuze umunsi umwe murakoze rero nk'uko bisanzwe mwari kumwe na François Mutuyemungu nongera nshimire Jack Back twabonye kuri uyu mugoroba n'iby'agaciro murakoze cyane turabakunda kuri radio umwe murakoze.